Ladies and gentlemen, it's your boy DJ Costa Selector Music number 1 daddy wow best kabisa gira ngo mwabonye abastari none nabazane turi kumwe kabisa turi kumwe papa ni Cedro Store kabisa Cedro Store Agwani bro. ni wanesa Uri cyane. kabisa Bibuka ko uri umusitari mani nawe. ntabyo bazi umusitari mugufu bawe Basi barabayeho Mutipe ni umusitari kivuga ko ari umusitari kumwe n'abana beza ntago ajya akora video mbi. Nize tumenye mu mufroinge kabisa. So cyazi kabisa Cedro Store uri kubona aba bana nakuzaniye noneho urumva bamaze iminsi bari trend kabisa ugize amahirwe yo guhura n'aba bana kabisa ndakeka ari we muntu wa mbere ugize amahirwe yo guhura nabo abandi bagiye badusaba cyane ariko tukabona batari seriye none turavuga ati wowe Cedro Store niba uduhamagaye uri seriye sibyo turabakuzaniye man wababonye gute Abana afite discipline ntabwo yanzi ko afite discipline. Nyiri hari ibintu ubona bavuga ku mbuga ukabuzi ko umuntu mu mutwe ukabuzi ko ibyo avuze ari kameze. Ariko mindset abana afite ubwenge banza bakiga. kwava mu ishuri ugakora iki wakoreye iki na ishuri rwose gutya ku mutima for sure Abana barakiga kandi bafite impano nziza zo kwigaragariza abanyarwanda mu bakunde kabisa. twari turi kugenda dusoma comment ati abana ngo bacome ikingi ngo ikigo byarahindutse mbabwire ntabwo nywa inzoga ntabwo nywa itabi no ku cyumweru njya gusenga no mu gitondo navuye mani mwandetse ndetse okay nababwire urumva uyu mwana ntacyo yatubwiye imana abantu muri kumusebya kabisa mutuze kabisa umwana w'umwana mwiza ngira ngo na Cedro Store yabivuga kabisa arabivuze ewa nawe yishimye kabisa ukuntu yababonye bro nyine just tutarahura nabo wumvaga bo bameze gute bitewe n'ukuntu wabonaga man Anzwe umukobwa byibuze umusomba ko kuri kamera nimba yari uhagaze ku itafari simbizi ariko numvaga byibuze uyu mukobwa ari nyakagufiya nyine ndaza ngasanga ubyuze mugeze angeze none wasanze sanza ansomba aragusomba nanjye aransomba nambaye inkweto ndende tazishyira nambaye inkweto ndende tu kuko nyine nanjye ndi muremure ntabwo ari cyane ariko ndi muremure so kandi ikindi iyi baby ntabwo yanzi ko afite inzobe imeze gutya nanze mwitegereze aritukuye ariko namanze twibwire guys nitwa Pink Kevin birebe bivuga bareba ariko neza Pink Kevin kabisa so Cedro Store hari akantu tujya dukunda gukora nyine tugakorera abantu kacaringi tukabacira inshinga so Elize Karame uri tayari gutya Pinky uri tayari ku mubwate sa rero akantu bagiye kugukorera Cedro Store mugiye kumubaza buri muntu agiye kumubaza ibibazo bibiri bitewe n'ukuntu wamubonye sibyo umubaza ibibazo bibiri kabisa ewa nawe open ubasubize ndabasubiza najya nsubiza gusubiza twagiye kabisa reka duhere kuri Pinky Cedro Store uramureba kabisa gira ibintu ibibazo bibiri umubaza byadanje sibo ni byadanje we okay wararyamye neza uratekereza avuga uti ugomba guhamagara Costa kamubwira ati bari abana ngomba kubabona wumvaga ari nk'iye ntego nyamukuru itumye uza kudushaka mpamvu social media yacu mu Rwanda turacyitinya urubyiruko rutinya kujya ku mbuga wenda rukora challenge nzima cyangwa utuntu tuzima cy'amagambo y'ubwenge ariko umuntu akora ibintu ukabona ari gukora biba birarebwa ese ikibazo ni ijwi rye cyangwa ikibazo ni uko agaragara ntabwo ari kwenda abandi badakoresha ama TikTok umbe yari we nagiye kureba ahubwo ikindi haba harimo no kuba ibintu mukora byibuze umanza kumenya ikintu babakundira cyangwa ikintu bakunda cya kabiri so Cedro kamaze murebe Cedro ikindi kibazo so nari twariye so we wanyweye n'amata nanyweye amata icyo kibazo cyitegereze mwitegereze kabisa umurebe mana yanjye ndikumva kindenze pe ndikumva byanjye Cedro ni kintu cyagutunguye kuri njyewe cyanonguye anzi kuri agasazi akuri seriye urakoze nyine utuye so ni ngwa ya ahantu noye gusa mbi Kigali wifashe uva i Kigali uje i Kigali nyine kutureba nyine watubonye nka temo yacu nyine ndabizi waratwishimiye ko iyo utari twishimiye ntabwo ari kuza kutureba
ni nk'ikihe kintu wadusabira abanyarwanda? usibye kubakunda kandi bakajya babaha n'ibitekerezo muri comment ibyo mukora nyine tu support zabo, wenda hari igihe umuntu wenda bafite nk'ubukene ariko atajya aranga bidarape kuba akennye cyangwa kuba ashonje, mu b'inshuti nabo nyine bajya babegera baganirize, ushaka kubafasha cyangwa kubatera inkunga mu byo mukora yaca inbox cyangwa anashyeka aba ariyo nimero kuri urubuga rw'uyu musaza, ibyo nyine mugira support mu mahereza. Cedro nanjye ntabwo njya ndipfana mani, sibyo? Abantu bakurikiye kino kiganiro yaba ku mbuga dukoresha arizo Mr Focus Voice cyangwa se Cyangwe Focus cyangwa se Cyangwe and Voice TV show, aho ngaho ni kuri YouTube. Hari umuntu muje igitsina wagusaba ko mwaryamana, yagusaba sex? Aya Wamukunze? Oya, ahubwo se biramutse bibaye wabyitwaramo gute? urubujama Cyamukubita nakuboroka ndinda kugira umurira nawe turi twenyine muborokere. Cyaze kuba turi kumwe umva baye yabishatse yari bubimbwiye n'ubundi ntago ajya aripfana, niko yavuze. Kuba bimbajije turi mu bantu bro, hano nta kintu wantwara, ariko impamvu nyine mbikubwiye nuko nagukunze man. muzana karabo Costa propose umuntu Ase Costa nawe ujye baseriye. Njye namukunze man. bagunze kugunda biratandukanye. Amukunde Buye buri atene. ni ikihe gice cy'umubiri we wumva Uzi igice cy'umubiri cye cyansajije se? Wana afite umusatsi mwiza tu. nawogosha ariko ukenera n'amazi kogosha ubwo ntabwo abukibunda. So guys, ngira ngo mwabibonye atubwiye ukuntu yatwakiriye abana kabisa, mugiye mudukunde. Just niba ushaka tukwamamariza ku mbuga zacu urajya DM twandikire, aho ngaho niho bibera kabisa. Ikindi abantu muri kutubwira yuko ngo aba bana n'ibiki, aba bana bafite management kandi baranakiga n'abanyeshuri kabisa. So mubakunde vuba ngaha turanabo baraza kuba mufite TikTok vuba gatoya nyine tu bagiye kugura phone ntago muzanyira. Sawa guys, nawe ciao. Bye bye.